Aha turi ni kuri gereza ya Nyarugenge iherereye mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge. Ni gereza ni imwe muri gereza nini mu gihugu, gereza icumbikiye ibihumbi 11 by'imfungwa n'abagororwa. Ni gereza irimo ubwoko butandukanye bw'abantu, harimo abanyamahanga, abanyarwanda, abantu bafungiye ibyaha bitandukanye. Uyu munsi rero umwe mu bagororwa tugiye kuganira nawe ni umugororwa wamenyekanye cyane mu rubanza rumaze iminsi rubera mu Rwanda, rwararangiye rwarasojwe. Yahamijwe bimwe mu byaha bifitanye isano n'iterabwoba. Ni Nsabimana Callixte wise Sankara, ni umwe mu bagororwa bagiye bavugwaho ibintu bitandukanye nawe no mu rubanza rwe abantu benshi bakurikiranye. Uyu munsi twaganiriye agaruka ku buzima bwe hano muri gereza, avuga ibyo amaze kwigiramo n'ibindi bitandukanye yiteze umunsi azaba asohotse muri gereza. Hari byinshi bivugwa ku buzima bwe, hari byinshi bivugwa ku buzima bw'abanyepolitike, hari byinshi bivugwa ku buzima bw'abantu bashinjwa ibyaha bikomeye baba bari muri gereza. Aratumara amatsiko uyu munsi, reka tumwumve. Ubuzima bwa gereza nyine ntabwo nakubwira ngo turi muri paradizo cyangwa turi muri beach, ni ugufungwa nyine, ariko imibereho, ibyo tugenerwa byo kurya ni ibisanzwe ibigenerwa abafungwa. So navuga ko imibereho niyo muri gereza nyine, ariko warwara bakakuvura bitandukanye nuko abantu njye numva baba babivuga. Wenda hanze hari abatekereza ko tubyuka dukubitwa, tukarara dukubitwa, cyangwa se batugiye koresha za makeri. Ntabwo ariko bimeze hano muri gereza. Ngewe hano kwanza nkanjye nge nkurikije uko ibyo nari ndimo hariya hanze, nibura hano uyu munsi abavandimwe banjye baransura, bashiki banjye baransura, ariko hanze namaze imyaka 6 ntashobora kubonana n'umuryango wanjye. Ngewe kugira ngo usubire mu buhungiro nahitamo kuba muri gereza, kuko nibura bashiki banjye ndababona nibo bafite agaciro mu buzima bwanjye, ariko hanze sinashoboraga kuvugana nabo. So rero hano muri gereza twakoreye ibyaha sosiyete, barimo baratugorora. Umuntu agomba kwemera ukagororwa, ukumva ko nyine nyuma y'ubu ubuzima burakomeza. Ariko icyangombwa hano ni discipline muri gereza, ko discipline uba ufite amahirwe yo kubona liberation, ufite amahirwe yo kwandikira perezida akaba yaguha imbabazi. Ari nabyo tuba duteganya, nanjye ndabiteganya kwandikira perezida nkamusaba imbabazi, kuko ubu ngubu Sankara uyu munsi atandukanye na Sankara wa kera mwatekerezaga. Hari n'abantu wenda bavuga bate uriya banamurekuye ashobora gusubira muri biriya. Utazi imihangayiko twaciyemo niwe ushobora kubitekereza. Ubu hano ndaryama ngasinzira cyane, ariko hanze ntabwo twasinziraga. Wasinzira utuzaganye na leta. Hano ni much better kuruta kuko bari abari hanze uratekereza ngo wagira ngo Nyamwasa arasinzira aho ari hanze, ntabwo yasinzira haganye na leta. Duhura ari ngombwa, bose abo muvuze hari igihe biba ngombwa ko dushobora guhura, ariko ntabwo nahagarara wenda ngo mbabeshye ngo turahura, kuko gereza ni nini. Gereza ni nini, umuntu aba afite igipangu cyafungiwemo, undi afite aho afungiwemo. Ariko iyo duhuye turaganira nkababaza mumeze mute, ni ubuzima bwa gereza. Rusesabagina muheruka hashize igihe, aho muherukira hashize igihe tukiri mu byo kuburana. Urumva nyine narafashe position yanjye yo kuburana, we yarafashe position yo kutaburana. So urumva harimo ikibazo rero, kuko we yashakaga ikarita we yakinaga yo gukomeza guhangana. Nge ntabwo ariyo karita nakinaga ikarita yo kuba koperative n'ubutabera, kuko nabonaga ko ari cyo gishobora kundengera cyane, ko n'umutima nama wanjye wanyumvishaga ko twari abayobozi. Rusesabagina ari perezida wa MRCD, ndi vice perezida. Ingabo za FRN nari imbere y'umuvugizi, zakoze ibitero bihitana abaturage mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Twe nk'abayobozi nge numvaga ko position yari iyo kugira ngo duhagarare imbere y'abanyarwanda, dusobanura ibintu uko byagenze, kandi dufite na obligation nk'abari abayobozi yo gusaba imbabazi abanyarwanda. Kuko nkanjye ku ruhande rwanjye iyo nabonaga nk'umuntu w'umudamu w'umubyeyi wiciwe abantu na FRN arimo hariya mu rukiko, ari kumwe n'umwana arimo arira, nuko hari aho byageze nkumva amarira ashaka kugwa, ariko nihagararaho kigabo kugira ngo ntarira mu rukiko, ariko amarangamutima numvaga andenze. So ku byabo rero byo numva ko hano vraiment ibintu numva abantu babikabiriza kuruta uko biri hano muri gereza. Mu mibereho yacu
nta muntu urandya n'urwara kuva nafatwa kugeza uyu munsi maze imyaka 3 hano muri gereza. Nta muntu, gusa hari umuntu ushobora kuvuga ati kubera ko mpanganye na leta yaranze kuba koperative, ashobora no kuvuga ibitandukanye na reality bitewe n'uburyo yafashe bw'inzira ya politiki bavuga ngo ndahangana. Ko nk'uko nabasobanuriraga navuga ndeka tube koperative n'ubutabera, ariko akavuga ati njyewe nta ibyo ni ibyawe. Nimba uvuga ko abashinjacyaha baducuriye ibyaha y'abaturega atari byo, reka tugende tubacarenjinga imbere y'abacamanza n'isi yose ibibone. Ariko kuvuga ngo ntabwo ujya gukopera n'ubutabera, njye ntabwo ari nzira nahisemo. Icyo nababwira cyane cyane abari abayobozi b'igisirikare cya FRN nka General Hamada, nzi ko azabibona na Jeva nimba kibaho. Icyo nababwira ni ukubabwira ngo kari inyuma karahanda. Urumva, kari inyuma karahanda. Ibyo bagerageza nta kintu ngewe ntakoze mu myaka 6 namaze muri opposition. Twaragerageje, ndimo ndandika igitabo hano muri gereza, igihe nzavira muri gereza nzagisohora. Ariko ntacyo tutagerageje kuva 2013 ku bwa Gikwete. Ngewe ntabwo ari ukuvuga ngo nari ndi muri opposition ari ibya bindi ngurika deyide yo ninjiye muri opposition Karegeya na Kayumba bahita bansamira hejuru, dutangira gukorana nabo, nkorana nabo amanama hande ndi hande. Twagerageje ibintu byinshi kugira ngo tudestabilize iyi leta, ariko byaratunaniye. Kugeza ku munota wa nyuma ubwo nge bamfataga, nari mfite promesse nyinshi nari maze guhabwa na intelligence z'u Burundi na intelligence za Uganda. Nizeraga yuko ari igihe kigiye kugera cyo kugira ngo uko tube twagira igikorwa nyacyo twatsumurira nk'uko twabyifuzaga. Ariko leta y'u Rwanda ifite intelligence ikomeye. Icyo nababwira no kuvuga ngo iyi leta ifite intelligence ikomeye, iyi leta ifite umurideri uri charismatique, iyi leta iri smart, ifite amafaranga, ntabwo bazayirwanya ngo bayishore. Ari abavuga ngo Sankara ngo yabaye akabwa, ngo yarayobotse, ngo yakomye amashyi. My friend, abongereza baravuga ngo if you can't fight him you join him. Udashobora kurwanya umuntu ngo uzamutsindura muyoboka. Ngewe ragira ngo mbibabwire, nafashe position idakuka, narayobotse, niteguye kugororwa hano muri gereza, nitegura ko nasubira mu muryango nyarwanda ngafatanya n'abandi kubaka igihugu. Nkaba nabo mbagira ngo mbasabe abo cyane abo mu ishyaka ryanjye rya RRM nashinze, nkanaribera perezida, nkaba na vice perezida wa kabiri wa MRCD. Abo mu ishyaka ryanjye rya RRM bari muri South Africa, muri Canada, muri Amerika, i Burayi n'ahandi, n'aba MRCD. Cyo nshaka kubabwira ni kimwe, no kubabwira ngo bari bazi yuko iyi leta izanyica nifata, kandi nanjye ubwanjye bonye bamfashe nari nzi ko rugiye guhaniramo, ariko ntago banyishe, nta n'umuntu wigeze ndya n'urwara, ku buryo kugeza uyu munsi nibaza nicuza igihe cyanjye nataye mu bintu bidafite umumaro. Nkababwira ngo rero intambara barwana ntabwo bazayitsinda. Ntabwo ibyo ndi kubabwira mbibabwira kubera ko ndi hano, ndi mu nzu, ndi muri gereza, ahubwo ndayabwira ngo babe realiste. Kayumba yatwijeje ibitangaza, deception twatewe na Kayumba 2017 Nyamwasa, ubwo yatushukaga barabizi atubwira ngo niyo finali nta matora azabaho, tugafata amafaranga, abantu bagakotiza amafaranga arenga miliyoni, atubwira ngo agiye kugishyura kontineri z'imbunda, yarangiza ayo mafaranga yose akagenda akiguriramo amakamyo, abantu bagasigara bavuga bati twakurikiye igisambo. Deception nababwira abantu twari kumwe, cyane kuko benshi bari barakurikiye Nyamwasa, tubonye bitunaniye tuza kujya muri RRM na za MRCD, no kubabwira ngo ikintu cyabamara deception ni ukuyoboka, bakiyambura ishati y'ubugarasha, bakambara ishati y'ubutore, bakajya muri diaspora bagafatanya n'abandi banyarwanda, bagashaka, kuko ari nk'abantu nabanye nabo, ngewe mbabwiza ukuri, badafitanye ikibazo na gito n'iyi leta, bafite amafaranga menshi. Abacuruzi bafite amafaranga za Malawi, za Zimbabwe, za South Africa, za Mozambique, tunganye imyaka, bafite ama etage hariya, ariko badasinzira, bagenda bububa kubera politike barimo, kubera ibintu barimo byo guhungabanya umutekano w'igihugu.
so nkabwira ngo rero nta kintu cyaruta amahoro. Ahantu nabashije guca muri iki gihugu muri ziriya modoka za RIB n'iza gereza nkareba uko u Rwanda rumeze uyu munsi, numva mfite ngewe romoro yo kuba igihugu kigeze aho kigeze uyu munsi, igihugu cyandeze nkiga nkarangiza universite, numva mfite romoro yo kuba ntaragize uruhare mu gutanga itafari ryanjye mu kubaka iki gihugu aho kigeze uyu munsi, ahubwo n'iryo abanyarwanda bishyiriyeho ngashaka gufa nkagira uruhare mu gushaka kurikuraho. So ndababwira ngo kabisa barazibukire ibyo barimo, bashaka uko bafatanya n'abandi twubaka igihugu. Nubwo ndi muri gereza ariko ntabwo ibitekerezo byanjye bifunze, numva radiyo, numva aho igihugu kigeze, numva uburyo perezida yirirwa ashakira umubano u Rwanda, bagerageza babe realisite.